nta udakibajizere Dorcas. Udakibajizere Dorcas yesashimwe. Amen. Meze neza. Yego meze neza. Urahiriwe? Ndahiriwe cyane. Ndakureba. Urakijwe? Yego ndakijijwe. Uvuka he busanzwe? Mvuka ikarongi. Muwe murenge. Wa mubuga. Niho iwanyu? Eh niho wacu. Ubwo rimo kaya gacuryanyije n'inzego z'ubutegetsi z'iki gihe. Gute wowe murenge w'imuso none mu kare karere neza kuryo umuntu dukurikiye ikarongi baradukurikiye neza ikarongi mu kare mubuga hari imisozi ya mubuga izana za marangara hari mubuga hari mu kumurenge hari ku isoko y'isoko ribera wowe turahagana genuye utaragera ku mubugano hari ikiraro hari n'urusengero rwa ADPR bahita mu bitabo mu bitabo eh mu bitabo ntuvuka yego wavutse ryari inani kabiri mu muryango wavukiye mu buryo bw'ingarago naho zarabitubwije ingarago urubatse cyangwa ingarago ndi umusiribateri umusiribateri no kuvana ingarago bensi ingarago n'ese urashaka kugira ubugere bitegeza tubone ubusa kuzana mu oya ni byiza cyane mu muhamadi mu muhamadi ndiko hari ibintu hari ibintu ushaka kuzana aha twagiye hanyuma aho ngo ni wavukiye mu buryo bw'imyemerere n'imyizerere umuryango wavukiyemo ari umuryango ameze gute w'abakatolike w'abakatolike ariko buriya Gisele uruze gutobora uvuge harya abantu barabakirisitu cyangwa se ariko yenda bakiba mu buzima busanzwe bakiraguza baterekera donc ashaka kunya buryo baba katolike bashaka ko ari pantecote ariko batahindutse ashaka ko ari abadivantise ariko bizina donc ku buryo ushushanyije umuryango wawe wari umuryango umeze gute mu buryo bwa gikristo eh bakundaga ko abana babatizwa bagakomezwa bagatsinda ukaristiya ibyo bintu barabidukundishaga cyane aho niho wavukiye yego turi kumwe rero tukunze baradinkura mutima n'umuntu uvuka mu karere ka Karongi n'uko abantu bagira ubuhamya n'abanyacyangugo ni Karongi biraje Jezere mu tuyihe mbere yuko tugaruka utuyihe uyu munsi none ntuyi musanze ahagana hehe aho bita Nyarubande imusanze Nyarubande uhaba kubihe kuzema mpamvu kuri uvuka i Karongi yandi na nabanje mbi Kigali bigeze ho njya kubimusanze ukora business ukora umurimo w'Imana hari abana ndera nareze kuva muri 2001 kuko nabaga mu Kiyovu cyo hepfo bakitega mu Kiyovu cy'abakene barasenya ndahava njya Nyamirambo none naho twari turi naho bari bashaka gusenya ngo baketaje bakuze ubuzima ubundi bunzavamo za gutekereza ko imusanze ubuzima bwa harimo cy'amashuri inzu kurya byose ugiye kwinjira muhamya ugiye kwinjira muhamya tutazaba impamvu uko ngubu no mwana urera abandi bana no mwana urera abandi bana mwana w'ikarongi agaca mu Kiyovu kwitura mu Kiyovu wazana na family yawe naje ngenye ntangara turapfuye Jezer ariko muramfasha mbanze nsenge oya turaza kuhagera izo vampire rwose ni ibyo tumanye masenge rwose ntugire kubaza ntugire impungenge ntugire impungenge yo kwatera ubuhamya bwanje ngo ibyo ngiye Jezer ngiye kugana nawe mu buhamya kuba duteze amatwi tutarumva ibyawe Jizera wamye bwe tugire nk'ibintu bitatu boza kwibandaho cyane utarakizwa Jizera ari umurumeze gute kuri umuntu ushaka kuvuga ndashaka kukurikira Jizera umeze gute Jizera atarakizwa arameze gute narakizwa ubwo narakizwa ubundi nari umuntu natangiye ubuzima bwanjye ndi umukozi wo mu rugo wowe umukozi wo mu rugo cyo nikimwe bivaho njya icyakabije bivaho njya gukora mu restaurant n'amabare icyo ni icyakabije wakoze mu restaurant n'amabare eh mbivaho ntangira gutega abagabo wabaye indaje wakije gutereyo nakijijwe gute uburyo nakijijwe iteka kera twajyaga twumva ngo umuntu udakijijwe azajya mu muriro utazima noneho ngahora ntinya kuzajya mu muriro utazima ndibuka tuva ku ishuri baravuze mu 2000 ngo imperuka izaba nkavanga Imana izamfasha inzabe narakijijwe sinzajya mu muriro utazima cyo rindaje ari umwana wo mu rugo ndi kuvuga nyine uburyo natangiye gutinya umuriro utazima oya ndashaka hano Yesu yagusanze izo detaye twaza kuvuga kujya mu nyuma ame Yesu yagusanze gucikaciriye hehe murumuna wanjye yazanye abantu basenga bo mu muryango wa Dani Zion Temple tugira imiryango ya 12 wo mu muryango wa Dani arabazana baramburya ibiganza nge ntugenaye naraye nasinze bavuga ngo nakibazo abakozi imana bakire musenga ariko nge mu ndeke nari naraye mu kabari ingenda za ntinzi icyo gihe ndumva ngo nge ntago ndibuze muri sala ko numvaga nge ndi umunyabya ntabajyamo barangije arababwira ngo mukuru wanjye rero nge ndamwubaha yari iryamiye mwe musenge imana irakora ibyayo barasenga barambura ibiganza ku gikuta cy'ikibambasi cyaho nari ndyamye barasenga nuko imana mbuza amahoro tubanitse ko nararanye n'ibyeri mu cyumba usendajyayo mufoke inzoga ntubanukira abantu b'imana
ngwana n'umutima ngwana n'umutima ndavuga se ubuse nabansuzuguye imana ra nkarwana n'umutima ndangije ndabyuka ndi unyuguza mu kanwa nkenyera igitenge ndagenda mbicaramo mbona ukuntu banyishimiye nari nzi ko bari bundebe bahereye kwino bakazamura ku mutwe bari bundebe isise mu kuntu kwako ndi umunyabyaha ariko barambonye baranyishimira mbona banyeretse urukundo ngewe igisambanye igisinzi kijya mu bapfumu baranyeretse urukundo wararaguje se yego ibaranyishimiye mbonye urukundo banyeretse mita numva ndyohewe no gukunda turaje turahagera cyane Gisele rero twari dutanye tuvuga ngo uko wakuze mu muryango wakuriyemo twinjiye no mu bumwe Pasteur Pascal abayeho gute kwa gatatu ubu ngubu ubaye gute ubu ngubu mba ubuzima mbayemo ndashimye Imana ndi umukozi w'Imana ndi umuvuga butumwa nkora amasuku mu rusengero nkaba umwinginzi nkaba ndi n'umuvuga butumwa très bien ngo turi kumwe na twakunze baradi nkora mutima yitwa Gisele nta bugi budakeba nta bu Nkumugiye kuduha bahamya dusubire mu muryango wavukiye muri akomojo. Wari umuryango senya mu gatulika. Senga. Ariko se senga nibyo nahoze mvuga ngo bashaka ko basenga ariko ari umuhango ari abanyedini bisanzwe. Nterutse gusubira yo nganira na mama arambwira ngo agiye yumva Radio Maria gagahita yumva ngo ahantu atsindirwa ngakavuga ngo Imana ngo imuhe ngo kugendera muri ziranzira nziza zikwiriye iyo bari gusenga n'uburyo babwiriza numva ko koko nawe atangiye kujya yumva aho atsindirwa hari n'abantu b'abanyamuryango baremeze bajya baza gusengera mu rugo ukabona ko hari ikintu kiri kujya gihinduka nanjye nkamwongereramo ku by'ijambo ry'Imana mu gihe cy'imyaka mitoya we wajyaga mu kiriziya kumuvuga yego warabatizwe ukiri umwana cyangwa se watijwe nduruhinja uranakomezwa hari niko bavuga mu kiriziya gatulika ndetse wabayewe ko nubuze kugeza mu oya ndabizi cyane ngo ndabizi cyane gatulika neza cyane hanyuma rero gitusa n'uduha ubuzima bwawe nyine bwawe jendera wabyirutse warize wagize wagiye ubyiruka utende mu gice cy'ubutoya mbere yo kugera i Kigali tuzi amateka yemere kugera i Kigali narize nkiga mu buzima bugoye abandi bo bize neza ariko nje niga mu buzima bugoye bakajya bansi byari n'ibizami ngatiba cyane kufata ise uri gubundu uzarangize uri gasundu uzamenye ubwenge bakansi bya nkajya kurera abana nkajya guhinga bigezeho nanjye ndabimenyera nkajya nja kwicururiza kugira ngo mbone isabune n'umwenda kuko bajyaga bambwira ngo nta mafaranga bafite yo kunyambika ngo ayo bafite ngo nayo guha abahinzi bahinge ngo nigende mahinge bayame deni bayampa ngacuruza kugira ngo mbashe kugura icyo nshaka nkiga nabi ndibuka nagarukiye mu wa kane mvamo nabaye wa nyuma mita nigendera ni ukuvuga ngo ushaka akazi uranye mwaka wa kane w'isuvi wanyu wa primaire warakarara aho ngaho muri icyo gihe cy'umwaka wa kane wari umwana ufite uburere wari umwana umeze gute uko wibuka nari umwana unatinya unatinya amafuti kuko mu rugo bagiraga mane baradukubitaga nari umwana wo mu rugo ukunda gukora banyubirishaga gukora ariko ngakunda ikintu nzi nabo narakoze nuko nibaga ibyo kurya nkabiha abakene baranakankubita ariko nkongera nkarenga nkabikora urangiza umwaka wa kane rero wagiye ndaje urafite papa na mama w'icyo gihe urafite papa na mama wawe nkunda bafite yego none se kuki waruhaga bigezaho ngakugira nabo kuvuga ngo no uhingira amafaranga ugire kuri iki ngiki nuko bari bakeneye ntabwo bari bakeneye na muri umuntu wanjye aherutse kuvuga ngo ntabwo abizi impamvu ngo njyewe ntafatwaga nk'uko abandi bafatwa ubwo rero njyewe nabonye ko wenda ari ryo shuri ryanjye nanyuzemo kugira ngo nyuma nzatubwira urabaha umwana niwe wihingobye hanyuma Gisele urangije wa kane rero wagiye hehe nahise nzi Kigali ndapfuye bidatse kunyumvira umuntu turi kumwe mu bami uyituza ikigali afite imyaka uza mu kane primaire wa primaire wari wakandagiye Kigali se naje nabanjirije akazi ku Kibuye mu mujyi ndahava mama aza kunkurayo noneho bigezeho ngo i Kigali ho atashobora kuza kunkura
mufite data buriya zize nuko atarwibuga neza ntabwo bamuza kwiga kuvuga naye mu mutwe we harari mu burara cyangwa uko yaka mwaka wa kane wonyine ahita torokaje kuba mu gudi gukora akazi ko mu rugo mu ko kibuye mu mugi no yarasakandi kabazo buriya oya pastor reka nkubwize ukuri nago mba nshaka kubesha nta mugisha nabona ni kwa kundi mu cyaro bakoreshaga umwana imirimo pastor uziko batuzinduraga saa 11 nkajya kwikorera ibitoki nkavuga ngo kuki nikoreye nke ntabo yose ariko niko banabwo hari abantu bavuga muri cyo gihe ariko bakatuvunisha imirimo yo kutuvunisha ngiye nabaga nshaka kwiga kugira ngo nzamenye indimi nge mvuga nk'abazungu nari mbishaka ariko byakubera ukuno nari mbishaka ariko sinabona amahirwe yo kwiga nyine nk'abandi yes hanyuma rero ugeze ku kibuye wamaze ikingana iki ku kibuye nsubiyeyo nasubiye nago ndibuka ariko najyagayo nkongera nkavayo ukora iki sikarakazi ko mu rugo kari mu mabari yego uburanye mwaka wa kane nagiye gukora akazi ko muri bari nagiye gukora ko mu rugo ako mu rugo kavaho nigira muri restaurant mvaho njya muri bari ko mu myaka wakora iki ngani ko mu rugo nakamaze imyaka myinshi kuva 94 natangiye 94 kuva 94 kugeza 98 I think 98 imyaka 12 nibwo natangiye cyo gihe bari batarashyiramo n'umukazo sino abakoresha nsate n'abakorera duti bakabafukurikirana nabo ngira cyangwa kidasaza cyo kwangiza abana hakiri kare ntabwo gisaza ukorera Karongi wari kuza Kigali gute naje kuzi ngo buraya mbukoreye Karongi akazi ko muri bare kararangiye ntangira gukora ku buraya baradufata abafata inzererezi indaya abajura ndeni baradukubita naye je vangore kamwe pe nigira Kigali ho ni hanini nago police zizambona ubwo se Karongi akora guburaya barakwishyuraga yego baranyishura wari wicumbikiye se nari nicumbikiye ku myaka ingahe byari mu bihumbi urumva ko natangiye kwikodeshereza bibiri mu bihumbi bibiri kuva inani kabiri kugeza mu bihumbi bibiri 18 imyaka 18 yego mbese ubu ngubu hari mujyi wa Karongi abantu barakuza ukora buraya kona kuzi hari abatangibuka imana nimfasha nzakoresha igiterane babwira imirimo imana yakoze ariko witwaga Gisele witwaga Dorcas witwaga nde witwaga Gisele ubwo wabaga hehe hari mu Karongi nari ntuye hafi y'umusani ntunanya n'umusigiti musigiti se Karongi hari urahabara wari uri hejuru mu ikoni ariko bawuvanye aho uri mu cyumbati ngo turi kumwe rero ni Gisele w'Ikarongi muri ibiro nakoraga ubura afite imyaka 18 kandi narabutangiye icyo gihe warategaga cyangwa yakoragura bwo gukina ngo ari n'uburaya nabo nabutangiye mfite 18 14 ahubwo ni 5 umaze imyaka ingana n'uko uburaya kukibuye imyaka 4 natangiye kubukorerayo 97 98 99 2 none nk'icyo gihe wenda usugushiriza abantu buraya ariko nk'icyo gihe byari bikubeshejeho ku buryo bwo tubyibura bamuha amafaranga bimbeshejeho harabona bivangaga n'akazi none akazi karangiye nabwo nyine yego ariko nuko bari amafaranga y'umuvumo narayabonaga ngahaha nk'ishuri inzu babaga igihumbi babaga 500 kiragenda n'amafaranga ntiyafite n'agaciro y'amakeye ngewe natagitiga nga abibiri i Kigali bakampa 5 3 gutyo 8 mwayikotse oke mutoshya ubwo nitwaga ko ari njye VIP yo Karongi kuko naje no kuhabona umuzungu agute jizere wabaye mu kiburayi turacyari Karongi niki wasize wubatakazu wubaki waguriye mama ibitenge bitatu wabaguriye inka warahafungiwe ndo ikintu wasize ukoze wavanye muri ubu buragi kamwe ni iki kuko ntawo cyaho tuzaza tujye gukina mu buragi bore ka turi ikintu cyavuye havuye mu turacyari Karongi buraya ntacyo nahavanye kandi cyo nabamariye ingaruka byakugizeho hari Karongi buraya bwa kwizona izihe ubwo nagiriye Karongi nahavuye nabi nahavuye ngo kwitwa se ku Karongi kwera buraya wigeze ufungwa kwera buraya yego narakubiswe warakubiswe yego mbese muri make nubwo wabukoraga nta nyungu wari wifitemo ntayo yakoze Gisele iyo usubira mu cyaro ku mugi wanyu harako hari ikawa patisha kugira ngo waba udahaza nagira se nkumva cyane muri ya misozi intoki nyinshi n'amakawa intoki nyinshi hari amakawa abantu yabaga kureba 5 byahe ku mubuga uzare ku mugi kuntu hameze n'abantu bakize muri hano i Kigali batuka ku mubuga benshi bene kibuye Gisele iyo ujya gusubira iwanyu buriya bujya kugutwara iki niyo kayangurishaga se yari kwemera ko n'abantu barabakindi
Oya ntago barabakira. Ntago bacaga inshuro. Ntago bacaga inshuro. Bari bifite. Turagira ngo ndidata ntumve yuko kwaba kujya mu Buraya. Suko nabuze. Ari babyitwaza ngo nuko ngo wabuze ibyo bakora ngo ubukene bwarabishi. Nize ntabwo ari impamvu ahubwo ni ingeso. Wajyana imyuka mibi. Yari imyuka mibi. Ntiwagira ngo yari imyuka mibi. Jezera wigeze afungirwa ku kibuye. Twakubitiwe muri stade baraturekura ngo dutahe dusubire mu miryango. Mukubitwa mwafashwa by'Uburaya cyangwa mwafashwa inzererezi. Inzererezi ni ndaya. Kuko nta naricuruzaga. Uza kubitiwe wari cyangwa wafashe ikerekezo. Nahise nzi Kigali. Washikiye he Kigali rero? Mu Kiyovu cyo he. Wasamwe nande? Naziye kuri adresse y'umuntu twabukoranye Karongi. Yari yaragutandukiye Kigali. Yego. Ubuse ushikira mu Kiyovu. Yego. Ubu ngo mu Kiyovu bari kutwumva. Barashenye kereka basigaye hirya. Ni kuvuga ngo ni kino kivu cyo hino bashenye. Niho ariko hari abanyarwanda bimukiye batsinda baduteze amatwi muri kano ka mwanya bakuzi hehe. Banzi mu Kiyovu cyo hepfo. Mu Kiyovu cyo hepfo. Yego. Niho wakoreye Uburayi. Uhageze se wese uwazanywe no gukora Uburayi nicyo cyari kikuzanye. Wese unabutangira. Nahise nabutangira kuko nahasanze wowe yari yaramenyereye ari na Kibamba w'izindi ndaya anyigisha kujya Cadillac ku mihanda. Cadillac ku mihanda bigezeho njya gutegerana na Novoteri ku muhanda, ntegera na Sherando ku muhanda, no kuri Nyiraroke narahategeye. Hakiri Nyiraroke. Abakunzi baradimbura mutima dukurikije turi kumwe yitwa Gisele nta budakeba Dorukaso ukomoka ku Kibuye ikarongi mu murenge wa Mubuga. Ubatuye i Musanze muri Kigali yakoze Uburayi. Jise uburayi ntibutandukana n'ibindi. Iyo uri Cadillac, iyo uri za Nyiraroke hano za Sherando, muri Kigali wowe mu gihe kingana gute uri mu Burayi nk'imyaka ingahe? Na ubwo urumva ni kuva muri 2001 kugeza 1997 nani 2007. 2007. Ariko 6. Ariko na 2008 n'9 na 10 najyaga ngaruka. Uri wagiye Musanze? Nagiye 2008 Musanze. Uretse se Uburayi ibindi wakoraga byajyanaga n'ibyo ngibyo ni nk'ibihe? Byajyanaga n'Uburayi. Na nkwiyeho urumogi ndanarucuruzaho. Ucuruza urumogi? Yego. Ku myaka yawe? Ukaruvana hehe? Mu Kiyovu aho twari dutuye. Ukagurisha abakobwa bagenzi bawe ariko? Narugurishaga abagabo twabaga tuziranye. Wari uranguriraga hehe hehe? Naruranguriraga aho twari dutuye. Bivuze se ko n'izindi ndaya buriya ibyo zazibikora byose? Oya njyewe urabona nari nimenyaniye n'umuntu yari umuntu udashaka kwiraburiza ngo ajye kukurugura. Noneho njyewe arabivuga ngo have you know that ganja? Aba yes I know. How can arambwira ngo gute namuronkera ndamubwira nzarumuzanira. Noneho namenyana n'undi muntu nawe urumwa nkarumuzanira gutyo. Then wa muntu yaba yagiye Gisenyi cyangwa mu Ruhengeri nkatega nkarumushirayo ari we yagiye gukorera nkarumushirayo. N'ubwo buryo ntabwo narucuruzaga kwa kundi abandi barucuruza. Wahuraga n'indaya z'abazungu, Abahinde, Abashinwa, Nyiraroke, Gisimenti, Meridia, urukumva ko yari indabwo byose barahuraga. Waranatsindaga se kuko ibyo ntibitana n'inzoga no kwiduruka n'ibiki byose? Byose narazinywaga inzoga. Wateraga abagabo ibyuma se? Oya. Warabasakaga se? Ntabwo nigeze niba abagabo. Hanyuma Gisele? Yes. Urubukara kwaba indaya, wanyweye n'urumogi, n'amabagabo waranywaga. Hari ikindi cyaha cyabangikanaga n'ibyo ngibyo? Ndi Karongi nakozeho n'ubutinganyi. Biri mu busamo ibyo ngibyo biracyari hamwe. Uretse ibyo ngibyo hari ikindi cyabaye. Ikintu nacyo turakigaruka ariko Pasiteri Pascal, kuko ni kimwe mu bintu abantu bagiye bazi niba kibaho cyangwa gikorwa. Tumenyereye ubutinganyi ku bagabo, turabigarukaho cyane. Mwari mumbajije uretse kuko ubutinganyi n'ubusamo byose biri mu gatebo kamwe. Wavuze ubumwe bw'inzoga, wavuze kunywa urumogi no kurucuruza. Ibindi byaha byakuranze ni ibihe? Ni ukujya kuraguza. Kuraguza? Yego. Waraguza ngo ugende bite? Ubuvemo, ubukomereremo? Mbukomereremo mbona amafaranga menshi y'abagabo bankunde. Indaguze zaraguhiriye? Ahubwo hari zari zinyicishije. Jezera, mfasha neza aho amahirwe nazigiremo. Waragujije hehe? Tubwire umunsi ujya kuraguza, icyo wari ugambiriye, icyo washakaga, ariko wagiye kuraguriza hehe?
rero baratubwiraga ati kugira ngo umugabo agukunde cyangwa nimbubonye nk'umugabo ufite amafaranga ati baravuga ati ikigabo gifite amafaranga ati buri ufite umuturage ibasha ati naho mutaryamanye ukibwira ikibazo nuko bagaba ari kutubwira imana imbabarire si ikigabo nuko mvuze urangaje bakoreshaga ati ujya kugushaka imiti ukisiga yinduka ukavugana nawe ifite mu kanwa ati rero umugabo akagukunda Jize ari kigoro wabonye ibyo urumva gushaka kuko kigukunda icyo gihe wabaguhura na benshi ko cyane cyane nahuye n'abanyamahanga Jize ni uko imbere yanjye abantu bakuzurinda warakijwe kweli Je suis là. Araho nagiye kuraguza umuntu ambeshe ngo arankiza munda kuko muri ubwo buraya nahuriyemo n'uburwayi. Bwo kurwara ama infection munda. Umugabo umwe arambira ngo ningende ajye kumvura. Arangije ajye kumfata ku ngufu mvuze induru, mvugije induru arantuka ndasohoka. Aho nahahuriye. Ajye kuvaje no kumfata ku ngufu? N'abandi bavuze ko abadamu yajyaga bibakora. Ni hano muri Kigali se? Muri Kigali. Aho nari ntuye hari mu Kiyovu. Habaga umupfumutse mu Kiyovu. Ahandi naho bandi 340,000 byanje barambesha ni hene n'amakoko nabitanze. Ushaka ikiho? Icyo gihe hari mugenzi wanje wancumbikiye Nyamirambo yari yaragiye hanze musigariraho. Noneho nkabona inzu nziza ndi kuba Nyamirambo nagenda ntazongera kuyibamo njya kuraguza kugira ngo mburize mu visa y'umwana ntazagende azajya komeza yohereza amayero kandi nanjye njye gutega ariko ngo meze kuba mu buzima bwiza n'abana nareraga ntabwo icyo cyo nakivuzeho ko nareze abana ndeni bandeho amafaranga hari umuzungu nabonye aramfasha mfasha kurera abo bana nari nshaka ko agenda akajya kuba muri Togo ndeni nkakora mariage n'undi muzungu w'umusore ukiri mutoya byose njya kuraguza cyaka umuzungu agende ndetse n'uwo mwana buri visa kugira ngo nkomeze nibere mu nzu nziza uwo mwana si umwari umuhere kuki uwo mwana umwarabanaga urumva nyina yagiye hanze ahita akora ubukwe yagumayo noneho umwana ndamusigarana musigarira ku rugo kuko nyina ese abana wariraga wari yagute n'uguzima waga mugo abo bana nasubika ari ndi gusura mbasanga mu bitaro aho batunzwe n'abarwayi ntarakizwa ari imfubyi ariko no kuva kera nabivuze ko nakundaga kwibira abantu ibiryo bashonje numvaga ngira umutima wo gufasha abo bana ndabarera mbarera ari imfubyi nkabo ukora uburabara nabo barahungu barabakobwa abakobwa ubusa bariraga gute narabwiraga ngo nibasenge nubwo nakoraga ubwo buraya ariko narasengaga ntibari babizi se kuko uburaya bari babizi ko mba ngiye gutega babiyoberwa se none se ubwo ntiwabanduzaga oya nukuri imana yabimfashijemo n'ubundi ayibishimira barabana b'impfubyi bafite imyaka ingahe bari bafite natangiye kubara bafite 8 5 ni bangahe 10 bagezeho bagera no muri 34 abantu rero se ariko ubu bamwe barakuze bararangije amashuri abandi barashatse ubu hasigaye batonya ubu usigaranye bangahe ubu nsigaranye 13 urera mu nzimwe se yego business oya nese ubwirumva ari business kandi narakubitswe n'ibi byo kurya nkashira ntacyo ukora bitigire tuburaya abana bagera muri 10 na abo bana wari wabatungishaga iki mwebwe hari ahantu ntahereye najyaga gutega kebisi nkavuga ngo mana reba aba bana ubundi mvuga ukuntu byatangiye cyangwa wari wacuruzaga nabo oya cyangwa kuko atuye wari n'umutinganyi cyangwa abo bana wakoreshaga ubutinganyi oya byaba bitaramenyekanye inkuru mbi nk'iyo si yamenyekana njyewe numvaga tukiri mu bakatolika baravuga ngo kumena ibiryo ni icyaha imana itazababara ngo nta muntu uzajya mu ijuru amenya ibiryo ndangije navuga ngo ngiye ngomba kurera abana simena ibyo kurya kuko hari abarira baburara kandi ngiye mbimena noneho muri njyewe najyaga nkunda kurera abana nkavuga ngo icyazama nkabona ahantu nderera abana ntawe mbuze uburenganzira kuko iwacu barazaga bagasanga nazanye abana benshi mu rugo nkabibira ibyo kurya nkayora ibishyimbo mu mitiba ngashira abakene nkanga kubona umukene arira
ubundi cyo nicyo kintu abantu benshi banandi yese rase kwatira aho ngaho twumve ko abarese Gisele hanyuma ikigali wahamaze imyo myaka yose ukora uburaya ubona amafaranga uhura n'abazungu wa ufite kibanza hehe muri Kigali ntacyo ubwo nagaburaga abana nkabarihira amashuri bakiga Jeze ngeba nzumbwire abana bangana gutyo wishyuraga amashuri ari impfubyi wakoraga amafaranga ku kwezi yateranyije mu buraya wakoze ko none mwugara ufite nubwo buraya nayo kuraga nyine byura ku kwezi wonaga wishura kugeza amafaranga ngahe kese namenya ngo cyari gihe nagendaga nka yabura ari je nabonaga mu cyumweru nka 150 cyangwa se nkabona amafaranga ngahe yakora ko urumva utunga abana batari munsi y'10 nine support uri kumva gihe kintu cyakumenya bese gutunga abo bana ikindi kintu wavanye muri kigabo uti ngiki navanye muranga niki ngiki ikindi ntacyo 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 azo kuvuga Kigali ntandufite Kigali uretse kurihira abavandimwe no kurihira abo bana gusa nibyo gusa hanyuma rero waje kuva Kigali gute naje kuva Kigali gute ujye Musanze kuko watuye kutuye Musanze ahubwo nashaka kubabwira uburyo impamvu nongereye bariya bana hariya najyaga kwa kwatinda kwa kwatinda oya nabyo nibyiza pasuka nibyo nibyiza barafasha muri sosiyale nibyiza ya kubera ko ngiyewe nabwiye imana ngo ni impumuntu wo kumfasha nzongera abana kandi nanayikorere wa muntu naramubonye 2007 aranabyishimira aje gute umuntu yarantumiye ati boyfriend wanjye ari kumwe nabandi bantu ni timu y'abazungu benshi bagiye kuza muri after party muze tujye kwirira no kwinywera aho muri yo after party niho nabonye uwo muntu nkubwira ubuzima bwanjye mbaye mubiramubabaza ngo uri umwana w'umukobwa utarabyara ukajya gucuruza umubiri kugira ngo utunge abantu utabyaye arambira ngo we yemeye kumfasha ariko umve muri ubwo buzima atagukuruka kujyamana nawe naye narabisengeye imyaka myinshi ndira cyane mbabara kuko najyaga gutega kubwo nkora n'abagabo benshi nkababara mu nda nkabwira imana ngo rebu bari mfite undengera umvane muri ubu buzima simbushaka ya rero mitamubwira ko nshaka kujya Musanze kuba yokora ariho ubuzima bwa makenya kubera abana abana nabongereye maje kubona wa mu sponsor nibwo barenze 10 ikatwe kwa zinda abana kuko abana bo oya ngire kwibaza mu sponsor yagufashije by'urukundo cyangwa gufashije kuko era profit bwazo mu rwo kugira ngo ago profit ajye aryamana nawe oya subira kubikana kandi wumva yaragize agahinda ngo umwana w'umukobwa wicuruza kugira ngo ntunga abana ntabyaye ngo ese nava muri ubwo buzima kamfasha nawe yahera gufasha yego ubuge Musanze yego yakomeje kugufasha yakomeje kumfasha gute muri urwego kumfasha nyine kugira ngo abana bige babe mbere oya shogote no kukweza mpaye amafaranga cyangwa mwongi ku bicyo genda mfasha muri ibi ngibi yagufashije ufite nabana dadi mu bitindo cyane birumva kukwezi ufite nabana rera bimpfubyi ushobora gushaka n'izindi nkunga hana handi hose hono abagereza baboneka oya niwe wabikoraga gusa ku kwezi yashiraga 1600 kuri konti ndee ukwezi kukarangira ari nk'1800 ndo kwabana rero bagutunza kubeshezeho ubungu actually kubera inkunga ubona zo kubatunga niwe ubimfashamo wenyine nta bandi bantu ndabona byanagezeho biranga umwambitsi baba mu kigo hoya ninzu nkodesha tubanamo rekanaze kubasura uzaze ni karibu reka turebe ufite kamyo muceri batije cy'ibyo kurya hari umuntu hari umuterankunga umuterankunga nawe aragukeneye kubera ko byagezeho biranga amashuri biranga baricara ibiranga ariko kubera imana ndabona muri didati rero ndagize ku cyona mu yindi angle cyita abandi bantu bagiye bafasha abana nk'aba archbishop tuzi uburyo baba bafasha n'uburyo bagiye bababona reka twe kwatse ndo cyane abana twe kwatse ndo turi tujye kwishize ishize ugeze Musanze nabo bana wakomeje ubura cyangwa warabihinduye nabaga mfite amatelefone y'abantu y'abazungu nago nongeye gutega nabaga mfite amatelefone Ahubwo byuburatu tuzimo tuzene no kuntu wakirijwe. Nabivuze hahandi bazanya abantu muri munangi azanya abantu barasenga. Barangije bahita bantumira kuzaza mu giterane. Ndangije nkijyamo numva umuntu atanga ubuhamya. Ubuhamya buramfasha numva nkunza abarokore. Numva ko Imana igira neza numva ko umuntu yakora amanyanga yagera muri gereza ikagabanya imyaka kandi akavamo akayikorera. Warafunzwe se? Uwo muntu yatangaga ubuhamya njyewe narafunzwe no kwa Kabuga narafunzwe naho narafungiwe kabiri igikondo bamfashe mu Burayi twageze Musanze ngo ingaruka zo z'umurazo zo yawe nazo ntabwo yazikwese twageze Musanze hanyuma nako wahise ujya mu rusengero cyangwa bagusenya ngo burakijije nahise njya mu rusengero urukikira cyangwa urageze Musanze nari narageze Musanze hanyuma ujya mu rusengero njya mu rusengero njya no muri korali ariko umugozi w'ubusambanyi n'ubusinzi utaracika
ndanabatizwa njya mu mazi menshi ndwana n'umutima ngo kuki ugiye kubatizwa itarabirekura wari mu redini Zion Temple ndakomeza mbibana no mu baririmbye nakumva ijambo ry'Imana nkumva ubwoba bigezeho ndabireka umuntu umwe twaririmbanaga aravuga ngo Gisele wowe ikibi ni ukugenda ugahera hari hanze ati jyuza n'ubwo waba uri umunyabyaha hari igihe Imana izamanura ijambo ryateguriwe weho ugahita ufatwa mpiri abimbwiye ndatinyuka nkajya nza gusenga uko ngenda nza gusenga muri umuntu wanjye niwe wakijijwe mbere akajya nsengera ariko za ngaruka nakuye mu buraya navanyemo nyine infection zo mu nda tricomonas irandenga ndivuza abajenikrogano benshi cyane ndabazi biranga muri umuntu wanjye arambwira ati Imana iravuze ngo nta muganga uzagukiza n'izagukiza kuko cyagiye mu buraya najyaga nyibwira ngo no mu sponsor singukorere cyangwa nongera abantu za neza uburwayi butuma nakira nyira ruko ngukoreye urumva njye nigira ni isezerano n'Imana Je ne sais pas si vous avez dit que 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 vous avez dit
ku mutima ndetse ko aribo bankopa kaunga yukaunga yabana yashize nimbareka biragenda bite ubusaza mu maturo dutura ngo ni ntunga abana ntu yarancutse arangije arambira uti ikindi irinde communication zabo noneho arangije uko yabimbwiye ahubwo tariki 5 z'ukwezi kwa 9 2015 nde ku icyo kigare nibwo imigishangiye yongeye kugaruka ya amafaranga narabuze arongera aragaruka Imana irongerera yatwara kugira ngo inyigishe guca bugufi njonje nyine uburaburwayi kwanza buraburwayi cyane kuko bwo bwari bugeze aho ngiye gupfa bari bambwiye ngo barambaga basabye kumbaga umubyeyi arangije uramuzungura avanga giye kunjyana hanze ndangije kwera uburwayi kuno bwari bundembeje noneho nabwa busambanye naba bahungu najyaga mfikisha amafaranga sinari ngishoboye kuryamana na kuko narababaraga cyane birenze ibihe bya mbere ndaje vano rujizere ngiye gukorera Imana kuko nimba Imana ivuze ko nta muganga uzanyiza ariyo izankiza ngiye gukorera Imana kuko naranayibisezeranyije ntangira gukorera uko ntangira kurekura cya kigare cyo twasambanaga twasindanaga nabanjije kureka ubusambanye ariko ngakomeza nka inzoga nkumva ko mugiye ndi kunywa inzoga ngendana nawe abandi bizoroha kongera gusubirayo abandi tiko tuzi yuko usengera muri zone tinyine ubusambanye narabureke ariko n'inzoga ndaje nzazireke ntinyamara nta butumwa ndi kuvuga nti ikibazo umva ikindi kintu cyanteye ubwoba mitamva muri korari naravuze ngo Gisele naraye mu kabari umuhungu wirambiriwe cyangwa umukobwa urambiwe akabari ejo akaza muri zayoni ashobora kuba ari azafu yakabaye imufasha ariko nabonamo yafotoye Gisele waraye mu kabari arahita zinukwa itorero azinukwa zafu wenda yazagaye kunze korari cyangwa kunze itorero arahita zinukwa narangiza zabura ubugingo bimbarweho ntiyatazagira ubura ubugingo kubera njyewe ndangije bitanibera umuntu wo gukoropa mu rusengero nti ndambona ndi gukoropa zumva ko ndi umukristo usanzwe ariko numvaga korari ndi kwibera igisitaza bitanyivamo iyo nyayo yo guhinduka burundu yo gusezera wayifashe ryari nayifashe tariki 5 z'ukwezi kwa 9 2015 nuko ngo maze imyaka 4 ari bwo uhindutse Jize sano tubyira ingaruka wagiriye mu muri byo byawe wanyuzemo nubwo burwayi bwo munda nagize burambabaza cyane n'abantu bose barabimenya bari banze ngo ndo musirimo ariko ikibazo ndanuka kuko byari birenze kwemera aho ngize hose bakifata ku mazuru no mu rusengero rye nicaraga bakifata ku mazuru ubwo burwayi bwangejeje kure cyane yego izindi ndondobora ingaruka zose umva wagiriye muri bino byababaye muko abantu batuze amatwi izindi ngaruka nakubitiwemo urumva narafunzwe ndakubitwa nafunzwe kabiri iki karongi mwizo fungo badukubise gusa tugira dutaye mu miryango kigari wafunzwe kangahe kabiri wafungiwe hehe igikondo kwa kabuga inshuro ebyiri zose yego wamaraga mu gihe kingana iki iminsi itatu iminsi itatu hanyuma nta ngaruka wavanye mu bumwe bw'inzoga wenda ku nabwenge nagiraga nta bitekerezo bizima nagiraga ibitekerezo bizima nabigize ari uko mvuye ku nzoga kubera ko natakazaga amafaranga menshi cyane singira icyo mbasha kuba nakwikorera mu gucuruza urumogi ntangaruka byakugezeho nta wigeze amfata mu bupfumu ntangaruka byakugezeho byazingizeho nizihe ibyo byo kundya amafaranga menshi mbo hari naho niba nari ngiye gupfa ntago mbizi kuko byazingizeho hari uwambwiye ngo nzamuha amafaranga mwuko yararakoze hari uwansabye amafaranga amajije kuyansaba noneho icyo gihe narageze mu ruhengeri noneho arambwira ngo ngiye muha 200,000 azampa urubyaro ndabimwima bimwimye agora urubyaro gutse kandi utarubatse warukiri ingaragu nari nshaka kubyara numvaga nshaka kubyara nanjye umwana se numvaga mbishaka waroye giragije se biranga narabigerageje biranga ndasajeze niba warabigerageje muri ibyo bihe byose nta burwayi wavanye muri ubwo buraya n'ibiki byose uburwayi navanyemo Imana yandinze sida kandi najyaga ndyamana n'abantu bazirwaye nkavana nyihera nigire kwitungira abana ibya sida byo n'ubundi buranda yifite nipimishije inshuro umuntu wampimishije n'uwa kabiri n'abazungu bampimishije nipimisha inshuro nyinshi nta sida nakuyemo nta kanseri nakuyemo Imana yabindindiyemo twebwe ugeze Musanze rero warabikomeje ntangaruka wahagiriye i Musanze nyine urumva uwo mupfumu wandi washakaga ngo muhe amafaranga yarangambanye ashaka kunyicisha kungirira nabi kubera ko naravuze ngo Mana ngo reka nkubwire muri munange yambwiye ngo nindeke iby'abapfumu ngo ngenze dusenge nkavuga ko iby'Imana bitinda kandi barabo baravuga ngo bihita bitungana ati Gisele bihita bitungana ariko naho byahita bitungana nta mumaro
numuvumo gusa kandi nta juru wabona ati ngwino dusenge nkirukira ku bya bapfungwa nibyo byihutanga iby'Imana biratinda ubwo nasenze amasengesho vanga mana numunkiza ari amafaranga ngiye kumuha nzayajyana mu nzu yawe naturi Gisele wakore buraya kukibuye ubu ngo kugira aho wakore buraya bamenye ko wahindutse nageze nsanga ubuhamya bangagiye bubageraho benshi Jeze nyakongera kintu ubu wenda nubwo tutagitinzeho cyane no mbere numvise ko umukobwa ashobora kumutinganya wari umutinganya uri indaya bibahoze yego nase ko ubabonye abagabo abagabo abantu batingana nuko badashaka igitsina kiro cyangwa se no kubyo no barabirenze biza bite umuntu ari normal kuba umutinganya urabona ariko uburaya ntago ubufite rwose vuba ngo ubu bushaka n'ubundi ndaya umuntu abayifitiye umuntu ku ruhande kuko hari aho n'amafaranga gusa umuntu abashaka noneho ukuntu twakoze ubwo butinganyi twari abakobwa babiri turyamye noneho aho byavuye kwikinisha narikinishije nawe arikinisha birangira anyeretse n'ubundi buryo twabikora ntabyatakose Jezera rero Yesu yakusanze no dushaka kwerekeza kuko Jezera kuko musa tugekura umuvuga butumwa urumudiako no mu rusengero kuri miliyoni nyinshi cyane ako dukeneye uburyo waje gukizwa kugira aho wumvuze zino ku byo byaho bisubiremo kumva watangiye muri koro ukajya uririmba ugasubirayo ukajya kunywa byeri ukagaruka wakijwe gute kugira ngo tuze kureba niba koko Jezera adashobora kongera gusubira akadira katasubira Musanze Jezera atongera gusubira mu bagabo ubonye abazungu bafite amafaranga cyangwa abashinwa n'abandi utabasubiramo yego na ikintu cya mbere cya Imana yankoreye kikankora ku mutima nubwo burwayi yankijije kandi ngakira ntabazwe nkuko yabivuze nahisemo gukizwa irankiza inkiza kandi nta burwayi mvanyemo kuko naciye no mu micrography nsanga ni ikibazo kuko nari nzi ko ntazabyara basanga nimba ari amahormoni basanga ibintu byose ni sawa ndavuga ngo iyo ni Imana ibikoze kuko uri numvaga ko ntazabyara numva gusambana mfite imyaka 14 ariko natangiye uburayaya kuko ahantu nakoraga bajya kubavuga ngo bazabafunga ntabwo nujuje imyaka mbo icyo kintu Imana yankoreye kuba njyewe Gisele nicara mu bantu nta kibazo nta kotexi ngigenda nambaye nta nuka icyubahiro Imana yampaye mu muryango nari gicibwa barangarukira ubu mbasha kugira ijambo mu muryango mbasha kugira ijambo ahantu hose ngiye ikindi kintu nkundira Imana yanyambuye ibyo byose nyigisha kubaho ntafite nirinda kujya mu buraya kongera gusubira mu buraya ndavuga ngo nta kiza nahabone hari ahantu n'urupfu twarahakubitirwaga yemwe n'umupfumu nagiye munabona rimbaguyemo nta nyungu nigeze nkuramo hari ahantu ya hari ugusuzugurwa urumva aho Musanze yose yarimaje kumenya ngo Gisele aranuka noneho ikindi nta cubahiro nari mfite nta gaciro nari mfite kuko byageze aho mfata n'abana b'abandi b'abasore nkabashukisha amafaranga nashikisha amafaranga umuzungu yampaye nabo ubwo bigezeho baraterana barangije baranuka sinzi nababwiye ngo bazankubita nanjye ndangije mbiyemera ntimuzibeshe mbateze inzuki ariko kari kwiyemera ndi kubiyemeraho mbona konsevye ndangije ngeze mu mana nza gusanga mu mana harimo ubuzima mu mana ushobora kuba ufite ijana imana ikariha umugisha ukarya mu mana ugira agaciro nagize agaciro mu muryango nyiri mu buraya ntacyo namariye umuryango ariko ngeze mu nzu y'Imana naguriye ababyeyi inzu yego niba Imana yamera umugisha mbagurira inzu ariko muri bwa buraya nta kintu na kimwe nabakoreye ya mbona ukuntu uburyo umuryango ungarukiye mbona ukuntu nongeye kuba umwana mbona uburyo wa muzungu anyishimiye nawe ubwa ntangiriro mwe aravuga ati Gisele mbere yari mubi ariko ubu ngubu ni mwiza nawe ubwa nyita Pastor Gisele ya mbona uburyo Imana inkijije urupfu impfu nyinshi Imana yagiye insimbuta muri ubwo businzi haraho nageze abadayimoni bakajya baniga nasinze ngatabaza Imana ngo mbabarire ejo sinzongera ni ibintu byinshi Imana yagiye inkorera ya numva ko nkeneye gukizwa nkeneye kuva muri ubwo buraya ikindi nanone naravuze ngo nta mugabo nzabona muzima nkiba muri ubu buraya mu nzu y'Imana nahigiye guteka mpigira gufura mpigira gukora amasuku mpigira guca bugufi mpigira ubwenge bwo kuba nagira business nkora ariko nabwo nabanjije kuba imbata y'amasezerano nkavuga ngo Imana yambwiye ko izampa urugo nta business nshaka ko business yakongera ikangusha mu cyaha yemwe na miliyoni hari umuntu umwe yavuze ngo kuba witeka nibwo bwenge kandi kuva mu byano ko kujijuka na miliyoni narazibonye zigera muri eshanu ndaje ndazisengera ngo zisubireyo wambwiye urugo ntabwo twize tuvugana business ibyo byose naje gusanga ari ubujije ariko maze kujijuka ndavuga ngo Imana ikunda umuntu ukora
naho naba nkora uwo mugabo yansanga mu kazi ariko mugenzi wongera ambwiye ngo abarokora ari ikintu sije twibwira ko ngo tugomba kubaho gutya muri ubuzima gusa ngo mugabo azadusanga ngo umugabo ashobora kuza kagusanga udakora akagusuzugura ngo ariko gusanzwe ukora yakubakurusha uko kantu kambamo bitanangira kugira ubwenge bwo kumenya kumanaginga abana neza kurera abana neza ya mbona icyubahiro muri babana ndera mbona icyubahiro mu bavandimwe mu miryango yose kuko ubundi naragendaga bakamvuga bakamvuma ariko ubu ndagenda ntibashake ko ntaha urukuta rero ngo uyubakiye rugutandukanya nuko warubaho kiriya gihe kuburyo ngo umuntu muhuye atakona muri ashaje akubonamo urukuta niyubakiye cyangwa uruzitiro wizengurukishe ruprotejeje wayimaze kugera mu gakiza urukuta niyubakiye no guca bugufi hari abona agendanaga nabo hari amagambo navugaga hari comportement z'abagazindiho ariko bizitakindiho ubu ngubu rero ubaho gute mbaho gute mbaho wa muzungu ari business ukora nago ndatangira gukora ariko ndi kubiteganya Jeze ukimara gukizwa nda mu myaka nk'ibiri ya mbere nta wajya gumva wabivamo ngo ntabigerageza wuhe nabyo byatuma gumva wabivamo nahuye nabyo n'ubukene mu bitano nabwo nk'ibitano n'abazungu babiri umwe ewa icyo gihe abana banadesa ninjoro gusa saa sita tukabwirwa nanjye ubwanjye inzara kandi utawereza iwabo cyangwa ukabatanga bakajya mu miryango cyangwa kuki utabatanga bajya mu miryango barakuze kuko kuri kino gihe kujya kujya kwizera ko abo bana nayo ukeneye kubaho come on hoya none se umwana nimba nyina amubyaye abo ngabo nsigaranye umwe namureze afite ibiri ageze 12 undi afite 2 n'amezi 8 ageze 15 uwo yina ageze 16 gutyo abiyine cyane bajya mu miryango yabo se nk'umwana nyina yaba ari umusinzi arara mu kabari ukajya gufata umwana wareze afite imyaka 4 yagize 15 w'umukobwa ukamuha nyina ubundi umwana mu muryango no muryango n'ikintu gikomeye come on nyina arara mu kabari bakurasa bagasuma imiryango yabo yes tujyanye mwe hari ikintu tumva nimba nyina batumva batumva uko jizero abana urukundo wabo so kugira ngo umuhudutse amatuma cyo kiganira tumba ko Gisele yafasha abana kafite umuzungu umufasha afite umuzungu ubafasha nuko kumenya kugira abo bana cyo kugira ngo kumenya babone iyo nkunga hoya kandi wumva naratangiye 2001 umuzungu namubonye 2007 n'ubundi nicururiza ubiri kugira ngo mbatu kwihangira imirimo y'abanyarwanda nyuma ya genocide yabaye mu Rwanda bacyakarishije ubutwe buri wese agashaka ahantu ashobora kubona turi amafaranga harabaye bashinga ibigo by'imfubyi birabahira harabaye bazana mu ngo birabahira n'ubira ntimpamvu leta ihora irwana ngo buri mwana wese ajye kurererwa mu muryango njye babona abafamilie ufite umuryango wiwe njyabo ni abafamiliye kandi iyo barangije urumva ko ndabasezerera nk'abo ngabo nimba basigaye ari abo ngabo bararangije barashatse abandi babonye akazi narabasezereye n'ubundi ndenda gushaka mu gushaka kwanjye babana n'imaniza mu bushobozi mbashire mu mabodingi sibyo mfite famiye yabakira ariko umwana ntago nyina nawe ubwe azaba atazi kwikontrolara mu kabari n'abandi bagabo atakibana na se abandi ukumva ati njyewe mama bana n'undi mugabo kandi data nta nkunda urumva ibikomere abana bafite n'ubundi ni wawe ndi wajya hari yakora bwa buzima yarabayemo ugasanga yatwaye inda njye bikambabaza so abo bana bafite gahunda yo kuzabashyira mu boarding n'ubundi niyo nashaka kandi nkazabona babayeho neza ubundi nkajya mbafashiriza mu miryango kuko umutima wo gufasha ndawufite ya haya rado niho mutima rero bidakuzana kandi kimwe cyemo kwaganira gahitwa Gisele nta budakeba didasa Yerezana nyaho ibyo ndabyumva neza cyane ko ndashaka wanza kanyereka securite ikintu cyatuma dasubira mu byaha. Gisele amaze imyaka 3 akijijwe afite imbaraga afite amavuta ari mu mirimo ariko Gisele ni grande bikabije cyane cyane kandi yabigizemo inyungu nubwo atayidaje umusaruro kuko ari amafaranga n'abanyamu n'ishuti rero ni umushera nkunga ufasha abantu byose no byaturutse Gisele turi ku muri kano kama imbaraga wambaye umutera nkunga rigiye byabaye ngombwa ko yigendera ariko Imana iramufata kuko urumva uramutera nkunga namusengeye imyaka 5 kugira ngo Imana imumzanire ampure muri bura buzima anafashe kumubwiza kuri iyo gihe turi kuganira nuko tira kumutera nkunga ndafata kuko ngo ntabwo ndabona ikintu ukora kikubeshejeho icyo ukora ubu ngubu actually nabo bana urere sibyo kandi abo bana kugira ngo barere nuko ufite umutera nkunga utari amafaranga yo gutunga abo bana niko ndiko ndikubona nkunga utari wanyira ikintu wowe bwawe wamaze kwikirira nka projet Mungu mfite impungenge bizaka buri gutinda bizaka wiranga mfite impungenge ko umutera nkunga aramutse agiye agahagarika sponsor akwari gukorera abantu bana kuko nta kindi kintu wubatse cyakubasha kukubeshaho ndateye impungenge
nuko wakongera kubuka ukuntu bagahombere nambe kandi byarabayeho nayo nzakabura sindikubwiye ngo nabwo nahuye n'umuzungu arambwiye ngo tujyane muri Kenya undarambwira ngo tujyane mu Mombasa byose ndabyanga ati gute ngewe Jezere nakiriye amafaranga yose abaho ubu ngo strategy ufite zo gushaka kujya kwibeshaho ni zihe umushinga narawubonye mhm wo gukora wo gukora yego nuwuhe oya nago navuga nabwo uvuga nabwo uvuga kandi tujya kwandikisha muri RDB urumva eh Ahubwo zatu ya kwani kishomura na dibi Nago na ufuga Mungu sana mazo kwani kishomura na ugezo Nuhu nawa ni chizi papa Nawa ni chizi Nawa ni chizi None Gisele Nibyo tuja sabaga ati duha siranse Ikinu chivu proteja chivu achite koko Mbeka duhamni Nako tuku tanyi duhamni Nundi munikumbara jabaga ati koko Kukwala munikumbara jiku watari kusura kukwa Gisele Watafiti chini hakora Urezo mfubi jigusa Mbira Gisele huko Icha izoje nichi Kani udumazunia kitanu mugakiza kandi wari kugutina niza yuko umuntu agomba gukora akabyo kubaho ikintu nyine cyatanga assurance yuko Gisele turi kumwe ubu ngubu atazankoza isoni abantu bajye bata hano ku radio inkora mutima bagatanga ubwo bwiza ejo bakankoza isoni atazankoza isoni niki ngiye umushinga ndofite kandi umwaka ntabwo uzarangira nakoze babitwigishije muri Afrika haguruka ngo buri muntu wese yige gukora mu gitaramo tujye dukoresha Zion numva nange biri kunkoraho Ya kubera ko igihe cyabaye cy'ubukene reka nkubwira amafaranga Gisele narariye ndege narazuriye njya gukora uburaya hagezeho ndavanga abana ngiye kubasubiza mu cyarugo murire Maurice n'umuzungu twabanaga andirira visa n'itike ndagenda n'umusangayo muhe mugi ile Maurice nyine nikirwa muhe mugi nyine muhe mugi Paul Wibera vi muhe mugi African flag Oya, reza buri kuvuga Gisele we. Uzuma mu Pascal. Atujya ire Maurice. Twagize dukubitana ni ikipe yarivuye ibujumbo arimo nokoga birobanye Rwanda. Ngo ajye gukora uburaya mu kirwa cy'Amayoti. Ni hafi cyane kuko no gufata ubwato bari hafi. Biza kunyibutsa Amayoti igihe twateraga umuntu wari rushatse kujya mu gihugu cy'u Faransa ariko aracyabaho mu ma Hamari kudu ubuhamya wajyaga ajya gukora uburaya hanze uburaya cyane na za Sudani. Ashaka gukora aventure kujya mu Faransa Debora. Atunubyo kandenzo abana twa ngo bagiye mayote. Ubura nuko bivuze imita byuko bikera koko ubuhare bari hakurya gato cyane wari bari hakurya gato cyane. Ubwo rero nawe urantunguye cyane kabisa. Ukaze no kugamba ufite ingamba ufite zo gufasha abantu mwabanye gukora mwabanye mu buraya nanu bakiburimo. Nizihe harakana nari ngiye kubabwira bikubera ko ngiyewe ntacyo ntabonye byagezeho birahagarara amafaranga arabura n'amashuri no kwishura inzu byose birabura ndavuga ngo abana ngiye kubasubiza mu miryango ngende ngiye kuri buri gipangu cy'umuzungu cyangwa iri umuzungu anshakire nzi icyongereza nzi guteka nzi isuku ndabikunda kandi by'abazungu barabikunda mubwire ubuzima nabaye mumbwire ko nashaka gusubira mu buraya amakazi mu rugo ngewe mukoreraho kugira ngo nongere gusubira mu muhanda ati gute nisubira noneho ndabora mpfi Nisubira noneho ndapfa mbura ubugingo kandi nitwa ngo nakoreye Imana ikindi iyo umuntu akoreye Imana ibintu satana mukorera niyo ntego nari narafashe mbye ndikuvuga ngo ngiye gushaka akazi ngurisha ibintu byose nse abana mbasubize mu miryango birongera bibaho ndavuga ngo ngiye kuva mu nzu nini ngenje mu nzu ntoya ariko ne kongera gusubira hari ahantu icyambere cyo nubundi guhura n'abantu bancuka birahari icyambere cyo nkambwira ariko nkawe ngiyewe ndi umuntu mukuru mu buraya ndi umuntu mukuru ibyo uri kunkangisha ngo Gisenyi cyangwa na hehe niyo wanyambutse Bujumbura niyo wanyambutse Mombasa ibyo byose narabibonye ariko byose nasanze ari ubusa ikintu kizima nasanze no kubaho uwiteka cyonyine ibyo byose nasanze ari ubusa ayo mafaranga uri kuncukisha narayariye uri kuyancukisha ngo ngenze senye urugo rwawe ariko nta mumaro urimo ngikinsitiye umumaro nuko nubaho uwiteka none isahani isanga mvuga ngo isahani isanyo napfa hari ahantu najya noneho reba abo bana nareze habe no kugura inka habe no kugira gute nduhire kurerera abandi nta n'uwanjye mbyaye nzabura ubugingo kuko ikintu kitwa ubugingo ngiha agaciro kongera kuvuga ngo nasubira inyuma simvuze ko ndi umuntu nasubira inyuma ariko Imana nicyo kintu cya mbere mpora nyisaba kwirinda kuko ntacyo ntabonye murakoze yes twa umwanya abantu bakabaza Aya katugiye nkabiwe nka aribyo ramo kubaza ariko ndikwibaza amagana yenda ari kicuro kimwe cyabaga ndabazaga baryamana gari kuvuze nabo kongwa njye gukora n'ubutanganye imuntu yababonye oya ndikugaruka arawe yaratangiye kubwiriza kugira ngo wenda bari bakira abana cyo gihe oya bone bakora ariko ni bakuru nibyo nandi arawo aracamuka kuko ari cyo ufite zimwe mu mutima zawe za kujyana mu runaka
arabara bahindukira kubera ubamye bwawe ni nisano nziza yo kumenya yuko yavuye ni nisano nziza kumenya ko hari bya aho yabaga yahavuye aha Gisera rero Gisera mugari Gisera ariko buriya ngiye nzabyemera nyuma y'imyaka 10 yenemeye wewe nakuri habaho imana itavana umuntu kana kuri heza habaho imana tageze umuntu ariko tuze kumusengera didasi tuze kumusengera eh turamushyira mu kwimana kobera ko imana imufate kandi mukomeze oya kobera ko je mu gitondo shora kubona onde mu rushora mu mwuriza indege agasubira ire muri se nuko ngo aracyafagiye mu ntambara zikomeye cyane rwose iyo ndege itarimo umugisha w'imana oya reka twakire telefone Yes, reka rero tugende twakira abantu kuri telefone ariko tuzamuka n'umuhanzi Tasseti Tusi avuga ati buri gihe uko nzajya mbyibuka ubundi bitume nzi imbere ya gushima Imana tujya tuzamuka n'indirimbo zigiye zitandukanye cyane ariko tubwira no kumudamugara kuri 0728171100 ariko ishobora kubaza Gisera turi kumwe ahangaha telefone zirakinguye rwose mumubaze kuko aba ari byiza cyane rwose. Mumubaze ni kora telefone zambe zatangiye kuza ariko Pastor Pascal arimo abantu bari kumbaza uburyo ngo twabashyiraho imirongo yindi ku butumwa bugufiya ariko bihangane tube dukoresha izo turi gukoresha ubu ngubu iyi telefone tuvuze uzanditseho ubutumwa bugufiya ubwo twabwakira rwose. Yes, kuko twakene batanu kuri telefone ari cyo cyashaka kwaza Gisera dushimure telefone akiri kare cyane wakurikiye ubamye bwe wamubaza ubwo Pascal ufite karamura ndi kwandika neza uri tayari allo no wi uri nde kandi uraga nesti yacu ni tisengi zende mu karere ka Rutsiro umurenge wa Mukura ni iki bazaje Gisera icyo nabazaga Gisera namubazaga atari kubundi izo bintu byose yaciye murabona ubuzima arimo ubu ngubu butazamwemerera gusubirayo cyo ni kimwe kindi namubazaga nakomere mu mwami Yesu Kristo kuko ari we usohora byose ukiza abantu byose wakoze cyane tuyisenga izayi reka twakire abantu nka batanu ubone kwisubirayo tugera twakira kuri telefone allo nani kachiru no ni kiozo na wazo zizera kafuga ngo ito njereza yari izi kukumanga zito njereza no nese ni ye na wame ya ajira wa nawa kurumu uga ubura haya alaruguse za mkani kani mani kumimu komezo nukuri urakoza kumisuri za nye aliko nanyi nubisafuga kwa njereza kariyoshe nehi wavana ganja ya wivuka mwicho njereza chini chane rom uga raza kutubgira wa mugane raza kutubgira halo wii mwana mtima na ageze urinde kandura haga nae papa chane rwose aliko kukibgir ye mabule ndi ironji ye mabule we halo ye kutu mkumba ye mabule ndi ironji yes nwe umumbarize aha mungawo wakwenye mugahura haya ubwo na numwe wabo moya yigisha ngo nawe akize urakoze cyane Emabure we yego murakoze yego Emabure rero nawe akwiye kuzaduhamye bwa Emabure kuko ndi kumva nawe niwe arakijwe ashobora kuza umuntu kubaza ngo ntawone muri yigishije bari kutubwira nabo abantu yazanye kuri Yesu ariko cyavuga ni ukuri kuko biraba kunenya numara kumwe na umwami mugiza wawe ubuhamye mu bandi ivya gukoresha yes ubwo tuzo kwakira batatu reka twakire abandi bantu kuri telefone turakira abantu batanu amugane tugaruke tuze gusubira allo yes haldo wi rahane za taska nakomeye birinde kandi urahagana he ah ne kashiriye ne mungoro rero iriye ne mungoro ne muhe murenge wanyanje murenge wa nanjo nyanje Nyanje. Yego jiriye ni nyanje. Na wundi sana afuka. Na hantu habi mwana cyakora umuntu se. Ne tubiye se we byakugenye cyo gutara yakuvanye nawe. Yego kugaje zera mpa imana icyubahiro. Amen. Wakoze cyane. Nyanje urahaze. Nyanje tugiye Karongi turahagira hano katubwira ngo durira amasozi y'Inyange hakurya ari abari muri Ngororero ntabwo akiri muri Karongi reka nibura habaye muri Ngororero
Hari nyanje ni muri ngoro. Turatwikije natwa rero barantubure. Uramu nagiye ku karere gute koko. Hello. Ye, ni mari turukoma nubundi. Numvise jizera tugira ngo baramusubunye basanga ari muzima yabyara nta kibazo. Ariko ati ngo ndashima Imana yuko ndi umukobwa utakiteza ko taxi azabyara te atakibona imihango. Murakoze. Icyizere nabivuze ngo hari uburwayi navanyemo. Abaza ati ikintu ukora cyakuzaniye imibereho kuri utakongera kujya gushakira amaronko mu burani iki. Nabivuze ngo umushinga narawubonye kandi biri hafi ngiye gutangira gukora. Kandi agiye gutangira twisenge zahindukiza ko wamaze gusubizwa. Yitwa Minani Kacyiru aravuze ati ko biruko hari umwaka wa kane. Ukavuga n'icyongereza n'uri mvuze ko urugagoranye ntabwo urabwikinyarwanda neza. Umuntu ukuntu uvuga ntabwo urabwikinyarwanda neza cyangwa urugagoranye. Cyagenze gute? Cyaje kuzagite. Kubera nabivuze ngo akenshi nahuraga n'abanyamahanga ariko kuva nyiri umwana wo mu cyaro numvaga nzaba umuntu uzi indimi z'abazungu nkumva nkunze icyongereza cyane. Nagiye nkimenyera mu Burayi. Ndizavuze kunjunje ntaza kujya umuntu cyangwa guhamagara. Kindi gato, no mu rusengero barasemura, hari ukuntu babyisha mu Kinyarwanda bugasemura, naho narabifataga no mu mafilimi. Mu mafilimi. Wigi icyongereza mu filimi no gusoma. Mu Buraya no mu rusengero no mu mafilimi. Aya none se bibi filimi rusaba vocabulaire rusaba kujya kwishusha kujya gute? Ntabwo bivuze. Njye mbona abana bakunda kumva filimi zisobanuye burya bijya mu rurimi buriya. Aya nje mfite ubwoba bwa gifaransa ga maternelle ngakigwe nawe ngakikwiye muri filimi yarebaga zira za matete yavuga ati kandi bwa gifaransa na nkareba hasa. Nanjye abantu bagiye kwagura bya tete bagaje bakadura. Ewe rwose akivuga gifaransa cyangwa ni gifaransa kabisa urumva? Abyeyi rero bagiye bashitira abana bya tete. Je uvuga icyongereza neza? Ntabwo ari neza. Watavuga atariko? Eh? Wakwitegera indege ugakora. Oya n'ubuhamya bwanjye njya mbuvuga mu cyongereza. Ah. Yego. Nabwiye umuntu ndaburangiza mu cyongereza. Uyu ngwe yavuze ati ni Minani ya bamusubije yitwa Emma Burarirungi ati abo bakoranye umwuga w'uburaya ntabwo waba warabashije kubiyasanga ukabigisha nabo bagakiza. Hari abapfuye bishwe na sida abandi bicwa n'izindi ndaya. Uwanjanye kadirake gutega yarapfuye ari sidinishe ya abamwe barapfuye abandi bazima bariho abandi bari Burayi bari hanze abandi tugenda duhura ati twumvisha ubuhamya bwawe hari uwo nakuye noneho hari uwo bwayobe bamutera inda arabyara ajya gutega mu mihanda mukura mu muhanda ndamucumbikira mwigisha gusenga arakizwa. Okay, hanyuma rero yitwa Julienne yabaza ati nta habi Imana itakura umuntu ariko yasabye ngo Imana gukike kandi izagukomeze nkuzashima Imana ku bwawe kuko ati ijambo Imana yakuvanye bimeze mutuye gushima Imana. Uwitwa Marite yavuze ati baramusuzumye bavuga ko nta uzabyara cya kibazo wacyumvise yabazaga. Yego nacyumvise. Ntabwo wenda yakurikiranye neza nabivuze ngo ari infection zo mu nda intercommunance yarandenze nkajya mva ndava. Nava nicyo cyatumaga nambara cotex ubu nambara cotex mu gihe cy'abakobwa ariko urumva ko igihe cyose nahoraga nambaye cotex kubera kuva natangiye kuyambara kuva 2006 bikajya bikama bikongera bikagaruka kugeza 2015 nani mpamvu wanukaga. Très bien, hanyuma ngwitwa Kalise aravuga ati icyo wavanyemo
inama wagira abandi bakiva mu burani nk'izi inama nabagira haruvuga uti wenda harushobora kumva ubwanjye akavuga ati wenda nanjye nazabona umuntu uko bunkura mwuko jizera yabonye amahirwe yanjye siyo yundi urumva ko uwabuntangije Kadirake yarapfuye abandi twagendanaga nabo barapfa bishwe na sida ne wari warapfuye ne waramaze imyaka 6 tunukira abantu nuko gutari imbazi z'Imana imbabazi zayo imbazi zayo kabisa ne wari warapfuye ubu nguri muzuka abantu bashima Imana aho kwagaruka yego nakiza rero nakiza kirimo inama nabagira kuko ashobora kubugwamo akabura n'iryo juru ikindi ashobora kubukuriramo sida cyangwa akabukuriramo uburwayi bubi cyane n'amakanseri byose nakiza kirimo nakiza cyane ukuri yes reka dufate indi seri didasi y'abandi bantu bagira byo bashaka kubaza Gisele radio ni nk'amutima turi kumwe na Gisele yitwa ntawugiye budakeba ntawudakeba Dorcas akomoka mu karere ka Karonyo mu murenge wa Mubuga ubutugana abuye hariya imusanze. Yes, hello. Nariyete. Hariyete yego. Mumbariza ngo ateganya gusaka umugabo. Abasha, mu murangira sabwo wirebera. Hariyete je wewe kamuna. Yarufasha Hariyete. Hariyete. Promotri bateri. Hariyete afite kubyara arashaka. Afite ariko uruhinja. None se ntabwo yumva ibyiza byo gushaka. Hariyete yakwiyuza hano. Ubu se namwita mama kibuga ni iki byose ni iki biko. Hariyete nawe ari kuza amenye uko ari umuntu. Naje zararabikeneye cyane. Ubwo nasi. Yes, reka tujyane twakira abantu bano kuri telefone ducura mu butumwa bugufi ati mwiriwe da simbariza Gisele ubasengera he yahavuze ariko ni muri Zen Temple. Icyo cyo ntabwo tugitinaho cyane. Ni musanze. Hello. Oui. Sisa na mabru ga zei. Mumbari zei. Yo business za ikajira jari kandi. Ako mushaka kumupira tubite byanyu. Eh? Ana Pascal business z'umuntu mushaka kumenya mujye muri RDB mwandikisha izanyu. Oui, allô. Allô. Oui. Nani Manuel Kaciru kena musaba anzanga naho hari indaya nyinshi yibuza ajafata umwanya nk'isaha senge indaya zya bi nazo basi zihe ko zari akore ivuga ko tumurye ry'indaya umushinga yakoye yumvise tuzawutera n'inkunga Yego, turi kwa rundi ku murongo. Murongo barahari benshi cyane rwose. Hello. Hello. Ina mukiza jamke muvugana. Yego ni mukiza we. Ni mu kare ka kamenye murenge wa Musambira. Tumba za Gisele nguwo. Gusa nanjye hari izi aho se nanjye nanyuze muri ubwo buzima. Tukagira inkuru tubari. Nanjye nkaba nshimye Imana nyine ko yabyankoreye gusa. Ariko icyo nshidikanya cyo nuko bigoranye kuba yabaye muri ubwo buzima burebure urumva imyaka maze arakiye kugenda muri izo ngeso ni imyaka mikeya ntabwo yakomeramo yacyarimo gushidikanya tese imbaraga afite ku buryo ayahamishije neza kujya atazongera kubisubiramo ni izihe ariko nanone basoza avuge ni Imana imwambike imbaraga imukure aho abandi bakuwe imusigitire urakoze cyane inshuti yacu murakoze cyane murakoze kabisa didasi birakora undi muntu uri ku murongo reka tujye tubakira cyane kuko afite byinshi bashaka kugenda babaza Gisele cyane yatise Gisele kuko murabona akijijwe nta gipimo twakibona witwa Gisele arambaza atari ko se oya rwose nta gipimo nge nabona nta kristometre nabona ngo mvuge umuntu arakijijwe ugenda kuhamya turagendera kuhamya aya munyubwa dusuka ati Pascal nanjye mfite kamanze nakiri umuntu kuri telefone ndabona ari umuntu allo allo oui Bosco ndi mu Ruhango nagira ngo mbaze Gisele sababana ko yabatungishaga amafaranga avana mu buraya ubu ngubu ayabatungisha yakura hehe akora iki gituma abona ibyo kubagaburira no kubatunga mu bundi buzima aragusubiza mu kanya ndi radiyo tuko ku murongo hari undi noneho akandi kabazo namubazaga ese yari inzova mu buraya kuko nta mwana abyaye kumbwira gute ko kari karabaye
Aninda kuya mwa mugani na wanyana nduwa chwa chani nitu kwa muka na jengwa devota murusenji murusenji ro awashi amaziye chinganichi achiji jwe ya tinjendo mwa mwana wadi tuutunga mti yanu mwa mkobuga ya tuweshi kuwa na mushinga agaragaza kandi ni waweshkwa ho ni imana tumenye ubwenge twe kubeshwa sindinda ya ati yani sindiga ya imuhanga nabavu buryo nyine jizera baho ba ntagarabyumva nta mushinga nta bivuze kumwemeza jizera aho ibere atumire neza ubwo buhamya nabwumvise erega imana n'inyarukundo rwinshi kandi ku mana ni habi byaha habicyaha rero kubabarirwa no kutabisubiramo birashoboka rwose ndi werarisi ndi mu ruhango mujye mwandika message ko zidafatanye rwose ati ni ndatimana ejide ndi hano ku gishushu nimumumbarize ese nkiyo abonye abantu ku muhanda bateze abagabo abafasha iki bamutize ikibando tu ati twaseka nabo Valence aha ati umuntu yari yihanganye bagije cyane ni toneste mu Bugesera ibungi asengeraho umuntu ngira ngo imesaje nyinshi zajya ziza ariko ni byiza cyane mu gihe umesaje rwose telefone tuba twabwiye rwose zirakunda ati Pascal aranye mfite ubuhamya ahubwo kubageraho bica mu zihe nzira iyo nimero yime zo kuyimpa ubwo ndibuze kumubwira rwose irimo hano ubwo uraza kwireba cyane umuntu akibaza aho bigira cyane ongera jeze wibutse bano bantu jeze abantu baremera ko wakirijwe ngira se wibutse igihe wakirijwe imyaka umaze ukirijwe naho usengera kugira ngo wemere ko wakirijwe aracyaba nsengera muri Zion Temple i Musanze nabibabwiye ko nabatijwe nkaba no muri korale nkifite wa mugozi w'ubusambanyi n'ubusinzi ariko nyuma Imana iza kunkoraho ariko uburwayi bwari bundembeje bugeje aho burenze igipimo ndeni ntinya rya kwa kundi bambwiye ngo nintayikorera nzayikorera ndi mu kagare ntinya ndatinya ikindi ngatinya kuzabura ubugingo ikintu cyo gutinya kubura ubugingo nakivuzeho cyane kubura ubugingo yego ubu ngubu usengera muri Zion Temple i Musanze yego niho ubarizwa yego ni naho utuye yego hanyuma uyu ngo yabajije kutuma bugufi ati nk'iyo abonye abantu ku muhanda bateze abafashe iki abantu ku muhanda bateze rero ntago ngenda amajoro kandi niyo nababona ati gute uriya muntu hariya aba yitegeye aba yihumuriye harya ashobora kuza yinywereye agatabi harya ashobora kuza yabuze icyagaburira abana harya ashobora kuza ari muri stress ngiye guhita ngenda n'umutwe imbere ye gutyo gusa ntago bari abantu uhita ubinjirira gutyo urabanza ukabiyegereza ukabagira inshuti muri make ashobora ngo ingamba ufite Imana yakugira ubuntu ikakuvanayo uri ingamba ufite kugira ngo abantu bazige ni kimwe cyo kuvuga ko hari nabo mfite njya mbiyegereza nkabagira inshuti nkanabafasha nkabaha ku byo kurya bagaburira abana nkagenda mbabwira imirimo y'Uwiteka muri make reka dusa n'abamufasha aza kwitekereza bigira umushinga wowe wagize amahirwe uvayo muri project wawe uri gutekereza ngo uvuge reka nanjye ntangire uvuga gutumwa kuvana bari abantu bari ahantu nkuriza w'Imana amvanye naho maze kugera nicyo ashaka kuvuga mu cyanya narabisabye naravuze ntise ni gute bamfasha nkajya hari igikondo aho nafungiye ubundi natangiye kuvuga ngo sinshaka kwiteza abantu bumva aho navuye mvuga ngo wenda nasaba nkajya iwawa nkajya igikondo nkajya hari ahandi hari n'ibigo by'inzererezi nkababwira ubuhamya kuko mbagirira impuhwe cyane none nkavuga ngo najya njya mu bigo bya kaminuza mu masegonderi nkababwira ubuhamya bw'aho navuye bivanye n'abantu bari gukizwa benshi cyane ya benshi bari kujya bakizwa kubera buno buhamya nkumva mfite ishaka ryo kubabara bari abantu barimbukiye mu buraya n'ibiyo bya bwenge nkababwira uburyo Imana ibafiteho umugambi ariko Satani arawurwanya yego trebye uyu nguye yavuze ati ayo atungisha avane kubira yavanaga mu buraya kibazo wacyumva yego nacyumvise nabivuze ko muri ubwo buraya nasengaga nsaba Imana kuko hari igihe mu ijoro nahuraga n'abagabo batanu nkababara ariko nkavuga ngo Imana impaye umuntu umfasha wari tayari ubundi wowe nta mizimu wari ufite none se urumva nyine atari imizimu yankoreshaga ni muzimu yankoreshaga ari zo kandi ziva he zituruka mu miryango wanyu ni karande n'ubu utekereza ko byaturutse kugira ngo ujye ku rwego ku rwego rw'uburaya rw'uburaya
bifite aho bituruka nyine nimba ari mizimu yehe bifite aho bituruka of course eh kugira ngo umuntu ariko ni ngiye mu muryango wanje wagiye gutega uburayi ni ngiye haba ari mu muryango w'aba papa ni w'aba mama so rero hari umuntu wabajije ikibazo nanjye aka gusubiza yego nabivuze yuko 2007 nagiye muri fete mahurira no muntu yemera kumfasha nibwo buryo ntungishije mwabana nakafakire abandi bantu kuri telefone tugakora mu butumwa bugufi atumwiriwe afite icyo nabaza Gisela ariko kwandika Gisela pastor Pascal bibonye na mateka ati wajane Al Jazeera ati nakaririmbo agira akamufasha ngo akaturirimbire ngiyewe namukunze cyane ati ntereye mu karere ati ntereye mu karere ka Gisagara ubonye ko numuntu muhoreze isakiye kurya urumva imana itaramuvanye ariko ati Pascal uhamya bwa dufashije cyane atumenye ko ntanu kure habaho imana itavana umuntu kuko ati na Gisela yarakirijwe yarakirijwe ariko iki gihe mu gishusho gukizwa no gihe mu gishusho kazabiramba muri cyo dutegereje kare turizera ko bizabuho cyane ubwo twacyane none batatu kuri telefone batatu kuri telefone kuri 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7
Yego. Edda wewe vuna kugufasha ndoge. Vuna kugufasha ndoge. Mbere na mbere ma mwitangirira. Buri yari aje muri ya mbere ritangira. Niyo bakurenza ibintu. Mbere na mbere urumva Imana. Dida. Niyo bishira ku ruhande ko mbere na mbere Imana. Mbere na mbere Imana. Yavuze no muntu ngo dida nta nakariba kamufasha kamaze no mugoroba. Abora muhanda ariko ariko nacyo ko abantu babisabye. Eh karahari. Ni nako najaga numva nkumva mfite ubwoba nkumva nshaka ko Imana imfasha. Bibi mvuga se akura umuntu ashaka kwasa no kubigira yawe. Ndashaka kuwo wifuza mwami. Chimisha umutima wawe wawe wera. Ndamuye ubugingo bwanjye. Kanje bwose wakire umvirize ukore ako karahagije ariko shitane yatanyaze ijwi ryiza wa mugabe ara kandi kanyuma gahera ngo umpimba ngo umimbara ngo umpimbaraga mbashe kunesha ibingerageza ngo ndakwifuza mwami yes hello hello yes Nitwa Umutoni Diane. Yego dia. Unijara wanyu. Uri hehe? Ndi ikamoni. Ehe, ni mubyara wawe? Ah muri runda. Uyu ni mubyara wawe? Yes, namwumvise. Yarandeze yandiriye amashuri narakinye salama. Yenda gakeya. Ibyaha yakoze nawe urumugabo kubihamya ko ibintu bimuziho cyangwa ibyo byo kugira ngo wenda yitirira bitaro. Yewe, kwabanye. Kwabanye nyuma dufite umuterankunga. Imbere yaho ngaho ntabwo mbizi ariko nshimye Imana. Imana ihabwe icyubahiro. Wese ko mwabana gaba muri ubwo buzima. Yarakoze pe. Wese ko mwabana gaba muri ubwo buzima. Nta nuko byakugizeho. Oya? Naz. Wese urakijijwe? Yego. Usengera hehe? Ndu mwadepere. Basa koko ubona jeze arakijijwe cyangwa urimo byo kucyaha. Arakijijwe. Imari gumugisha Diane wabwa nawe gute mama wakureza wavuga nti kwabanye nabonye umutera arakijije ndamwamirije rwose pe aya ngenza za kugusura menye ko kamunye ibyo uvuga niba rukure wayabanye nzi nakure ni rundo rahaje urahaje urutaha rero ni rundo Diane imari gumugisha ndamwamirije Muye kamuhoza Runda diara Runda diara kamuhoza Numwana wa marume Urakoze cyane urakoze cyane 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 mukarere karuhawa yego imana imumugisha kandi ngo kuva mu cyaha niko tujijuka urakoze cyane rero Diane aramfaze nana mbonye ndi mu nzizi urijizere nawe ngo aduhe ubuhamya aha aya na Diane tukabyizera cyane nibyo ndamuri hehe yiga kuri shira nimbuhazi shira ndahazi hari hallo Iriwe. Iri ne, ngire neza. Ni frame imuhanga. Yego frame. Mu ishobote advanerose. Aya ndiraza sora ni ngombwa koko. Ari nimeze turazimana kubera yuko hari abantu bibirara bashobora kumva tugeze ku indaye wakongera akagira kuri ndi. Nange kuri managinga byangora mfite benshi. Ndumva ko tumufasha amaske. Abana ba turabarangira. Icyakora cyo turanu byo twabonye nka email yewe ndaho wamwandikira aho ngaho urumva. Yego yego. Kandi ko tuzaye telefone yakwita ukwezi kose yitabara kuri telefone. Ukwezi ko kwashira rwose. Kandi urabona by the way tujye kubivuga. Ukwona mukoga mwiza no muri studio urumva ubwo rero aho ngo batanye kumamagara aho bwo twashaka kumukumo aho turashaka uruzitiro exactly eh kuko twifuza kuzaje musanzu tujye kumusaba ari abantu kudusaba baje uri kumukosha urumva naye mpano urumva azuni muzugu zugu tukibarira eh tuko se nyine urumva kanda jeza katugara kumusoza ko wende bazo bikeya aracyari urubyiruko ariko ngira ngo gukizwa kiri mutoshye ni ikintu kitoroshye ni ikintu gikomeye cyane
ariko ko anda dufite ubyukuru bwinshi cyane mu kwiyahura biri mu byo bwenge biri mu buraya n'ibindi byose aba bantu wabafasha iki wabagirira inama kugira ngo ubakundishe Yesu kuko ni wowe wenyine wabarinda ya ariko hari n'uwabajije ikibazo kuko n'abantu bakomeza babyibaza ngo ese ubwo ngo nzabona umugabo ku mwana w'umuntu yumva ko nta mubona ariko yo Imana yakwemeye ikwemeza batakwemeye wowe ufite ikizere ndakifite ijana ku ijana kuko icyo yavuze ntigibeshe ugirota byibura ugirota nawe yabibajije ukoze ndamushaka ugirota byo kuvu ugize n'isezerano cyangwa ngenda rota kandi nabakozi b'Imana bakambwira cyangwa urafaga mu nkina wa muzungu muto muto nk'umwe ugeze kuvuga niko ehe warabibonye kuri YouTube yego rwose warabibonye ubundi buhamya cyangwa turakubajije okay ngo inama nagira urubyiruko rukiri rutonya inama nagira urubyiruko rukiri rutonya rero hari ikiganiro cyarwo mfite cy'amafamiye cy'abashakana cy'abari gushakana abashakanye sinzi nzabona aho ngikorera nzabivugaho nabyo inama nabagira abari mu bakiri mu businzi abakiri mu buraya abari mu biyobyabwenge nibo bose abo bose inama nabagira tugeze mu bihe bibi kandi bigoye biriya bintu byose nibyo nkunda kuvuga mu gutegeka kwa 2:28 biriya bintu byose bizana umuvumo bikazana ibirwara bibi bya birwara bijya kwa muganga bikananirana n'abasenga bikananirana ikintu nagira inama reka basomere kereka mbasomere ijambo ndamuramfasha ndibasomere kuko iryo jambo riramfasha ni umubwiriza 11 ndahera ku 9 ngo wa musore we ishimire ubusore bwawe n'umutima wawe ukunezeze mu minsi y'ubuto bwawe kandi uje ugenda mu nzira umutima wawe ushaka no mu mucyo wo mu maso yawe ariko we umenya yuko ibyo byose umenye yuko ibyo byose bizatuma Imana igushira mu rubanza noneho 10 kuko nuko rero ikure umubabaro mu mutima wawe kandi utandukanye umubiri wawe n'ibibi bikube kure kuko ubuto n'ubusore ari ubusa none 12 ujye wibuka umuremyi wawe mu minsi y'ubusore bwawe iminsi mibi itaraza n'imyaka itaragera ubwo uzaba uvuga uti sinejejwe nabyo so iryo jambo niryo nababwira nabasomera mu byo bakora byose ariko bibuke ko hari urubanza ruri imbere yabo ikintu cya mbere cy'umuntu akuramo ni umuvumo ikintu cya mbere cyo ntacyo nigeze nkuramo udufaranga nakabaye nakagirisha umumaro twose twashiriye mu basore nta cyubahiro kirimo icya mbere cyo bituma umubyeyi yanababara akaba yanamuvugira amagambo mabi kandi akamukurikirana ikindi nta herezo ryiza nta cyubahiro akuramo kuko nibyo nigeze kubivugaho ndavuga ngo abo basore nashukishaga amafaranga narabagwingizaga umutipe afite diplome arangije kwiga ibintu by'ubwubatsi ariko kubera ko mushukisha y'amafaranga ngiye nakuye mu bagabo ndimo ndamugwingiza ntacyo ayo mafaranga yamumarira bituma umuntu agwingira ibiyobyabwenge bigwingiza umuntu bigatuma nta ntego nzima yageraho ikintu kiguteranya n'Imana na leta n'umuryango ntacyo kimaze dusuzura ati amahoro ati aha iryo zina najyaga ndyumva mu iberishi arera abana bangahe ntibamugora baramwumvira famiye ye ayimariye iki Yesu amukomeze ni James kukamonyi iryo zina ryumva mu iberishi ni Ndatimana Jide ni mumbarize abyaye nk'umwana cyangwa muri abo arera akabona afite ingeso nk'izo yakuriyemo yabigenza ati mbyaye umwana akabona nkabona afite ingeso nk'izo nakuriyemo cyangwa se umubana ndera nkabona afite ingeso nk'izo ngizo ntago umucyaha uramwegera ukamuganiriza ukamubwira ingeso mbi ibibi byose wakuyemo kamusoza kwemesa ati ni uwera kuruyenze ni mumbarize mwe mumure ni mumbarize murabona nta bikomere afite ibikomere nari mfite byari iby'ababyeyi uburyo ntigeze nkundwa ariko maje gukizwa narabababariye yavuze ati jeze aramutse umuntu aretse kumufasha kuko ukongera guhangayika ntiwasubirayo kandi narabivuze ngo nemeye no kujya gukora akazi ko mu rugo ariko kugira ngo nsubire muri buriya buzima
yavuze ati kwihangana nge numva umukobwa ni business yo gucuruza abana ku uwo mushinga afite ati duhuye hari ibibazo byinshi namwibariza ya message ni nyinshi cyane ndo dufite message menya message message nyinshi pasi le Pascal narwo ngo baritse buraya mu mwaka ni byinshi cyane ibibazo byinshi cyane ariko reka tugare ku musozo ngira mu byumvise Jezarya usengera kuri zero bwa gushaka bagusanga mu ruhengeri kuri zero ni tempo yego ariko nabakinira kusije kuba uhamye cyangwa sije kubabwiza mbese uri umuvuga butumwa ariko reka tugane ku musozo dufata umwanya kugira ngo byure umuntu ata nk'umwe cyangwa n'igishishe kugira ngo usengere abantu bakiruhijwe nisi ariko hari uwavuze ngo yanyumvishe mwiberishi njye ntabwo ntuye mwiberishi ntuye munyarubande kandi uwo muntu uvuze ko ari business ntago nari kujya gucuruza umubiri kugira ngo none se kuki nabikoze ndi gucuruza none se niki wenda hari uruganda yumva mfite nkaba narukuye mu ndukuye muri abo bana ni umutima Imana yampaye kandi mfite nababimpamiriza amen amen dusenge data twese turi mu ijuru izina ryawe ni ryubahwe maze ubwami bwawe buze nyaguhora ku ngoma ndagushimye ndaguhimbaje kubw'umugambi wawe mwiza ku buzima bwanjye ngo mu gihe cya Samweli nyaguhora ku ngoma mukoresheje ibikomeye bituma aba Israheli basubizwa ibyo abafilisitiya bari barabanyaze mu gihe nk'iki wampagurukije kugira ngo nyaguhora ku ngoma abenshi bari baranyazwe abari mu nzu y'imbohe abari mu mwijima abo Satani yaboheye mu byaha kugira ngo babivemo nyaguhora ku ngoma ndagushimye ndaguhimbaje ku bw'umwanya mwiza wampaye kugira ngo mbwire abateze amatwi nyaguhora ku ngoma kugira ngo bave mu mwijima bajye mu mucyo kugira ngo bamenye ko nta kuri kuba utakuri umuntu kandi nta kuri kuba utageze umuntu ndasenze kugira ngo buri muntu wese wumvishe ubuhamya bugira aho bumukura ndetse naho bumugezanya guhora ku ngoma mana ishobora byose reka imbaraga z'umwuka wera zimanukire kwemeza batemera reka imbaraga z'umwuka wera zimanukire kuzura abakobwa bari bacitse intege abakobwa bumvaga yuko Imana nta kure Imana yabibagiwe reka Mwami w'imbaraga z'umwuka wera zihagurutse abasore mu gihe nk'iki zihagurutse ingo mana ishobora byose Uwiteka nyaguhora ku ngoma iyo tumena amabanga ya Satani Satani ntago aba yishimye mu mbaraga z'amaraso Yesu Kristo ndishinganisha muri asiransi yawe nyaguhora ku ngoma data buri muntu wese wumvishe ubuhamya kumva afashe icyemezo ndamushinganisha mu ruzitiro ndamugotesha uruzitiro rw'amaraso yawe Kristo mu buntu bwawe niho mushinganishije nyaguhora ku ngoma ari ubwumvisha asenga ari ubwumvisha atari yasenga arabahamagara abatahamagaye reka mwami wabami mwuka wera genda kora umurimo kuko mwuka wera niwe wemeza abantu batemera nyaguhora ku ngoma mvuze mw'uburwayi wankijije mvuze mw'imirimo myinshi ikomeye wankoresheje data ndakwinginze kugira ngo n'umuntu wese waba ugitega cyangwa kimwe biyo byabwenge reka imbaraga z'umwuka wawe zimusange mu mbaraga z'amaraso ya Yesu Kristo ndashimira abanyamakuru babimfashijemo ndagushimiye kubera ko ari wowe wampagurukije mu gihe nk'iki gikwiriye ndagusaba gukomeza kurushaho kundinda kandi no kunshigikira data wa twese ndabizi ko umurimo nk'uyu nguyu mwami w'abami umuntu ahuramo n'ibisitaza ahuramo n'abamwemera n'abatamwemera ariko nyaguhora ku ngoma ikintu cya mbere nuko wowe wanyemera Dawidi yarabivuze ngo nabikije ijambo rya mutima wanjye kugira ngo gucumuraho nyaguhora ku ngoma ijambo ryawe niryo ryamfashije rimbere inkomeza icyaje handi nari nkene hahandi nari nagiraga inzara nkabona bambwira ngo tugende bantegere indege ariko ibyo byose ngasanga ari ubusa nyaguhora ku ngoma iryo jambo ryawe naribikiye mu mutima kugira ngo ntagucumuraho reka n'umukobwa wumvise ubu buhamya reka ubikire mu mutima we reka bugiraho umukura nawe umugeza agenda busangiza abandi rero radio ndayisabiye imbaraga zawe z'umwuka wera reka itangazamakuru ryawe rigere kure reka ubuhamya buzajya buvugirwa bujye bugera kure kandi bavuyemo umusaruro bavuze ko hari benshi basubiye inyuma ariko kuva ubu mpageze nyaguhora ku ngoma nimba mpageze nk'uko mu gihe cya Samweli hari byinshi byari byarapfuye bikazuka mu izina ryawe Yesu Kristo urakoze rero ni mu izina ryawe Yesu nsenze nizeye kukomeje kubikora kurenza ndetse n'uko mbisabye amen urakoze rero ni mu izina ryawe Yesu nsenze nizeye kukomeje kubikora kurenza ndetse n'uko mbisabye amen urakoze rero ni mu izina ryawe Yesu nsenze nizeye kukomeje kubikora kurenza ndetse n'uko mbisabye amen urakoze rero ni mu izina ryawe Yesu nsenze nizeye kukomeje kubikora kurenza ndetse n'uko mbisabye amen urakoze rero ni mu izina ryawe Yesu nsenze nizeye kukomeje kubikora kurenza ndetse n'uko mbisabye amen urakoze rero ni mu izina ryawe Yesu nsenze nizeye